None abanyafrika hano tubera abantu badanje. Urije umenya ikintu cyaba expire wakimaze. Urije imigato ukayimaruka yitufata cyagishashe ngo yes we. Nguzuko. We muze murebe. Uzuko byarangiye. Abantu badafite amafaranga mweze nuko mubayeho. Nje mfite umujama buri gihe turasohoka twamara kurya akababwira ngo arashaka umunyu. Ngono se ibiryo byanyu ko nta munyu wari urimo yabimaze. Ariko iyo ngiyo byita umwijogonyo n'ahaza atari bwishyure niko bigenda. Nje kwakira Bishop Motari niwe mupasteri wenyine uko rivuga butumwa mu muhanda. Muzi baba pasteri binjira muri bisi ukinjira. Ugiye kugenda utazi kumva umuntu araje ngo ndakurahiye ngo nudashya. Imodoka se barayitwitse. Ati ndababwiza ukuri ngo muhindukire. None abantu bazi business buri uriya muntu abayakojejeho. Arabacunga kuko abantu basigaye nyine babanza bakabagendaho. Akabanzaga kozaho nk'ugiye Kanombe. Mukamanuka mwa mu gikata feruje. Ngo nuko umwami Imana abwira itorero rye kabati ngaho. Uyu yabuze urusengeraje muri bisi y'abandi. Uyu mujama nawe yaragenda abwiriza kuri moto. Kuburya na gutuka iyo umuceho wihuta utumvisha ijambo neza. Yitwa Bishop Motari. Haleluya. Moto ni ingenzi. Uriya muntu ndamwishyura mvugiyemo. Hano turi muri Afurika nta bintu byo kwitwara nk'iburayi. Aha si iwanjye. Umva uri muri fotora ka kantu kanshyiriye hariya sinakwishyuye ngenzi gukira uri Imana ireba ibintu bizaguruka aya rero ameze gutya urabona hari abakire binjira nyine abakire bakiyaringa injira mu modoka atabanje ngo arebe uko banayihanaguye nge najya abanza nkayize ngo nabaye ati sha ndabona munsi y'ipini utahahanaguye gukira buriya Franco abantu babakire tuba tubayeho neza ahunda koze igitaramo razuri yishyura buri uzakire ariko amadeni mfite niyo mwakongera mukishyura nge ku ishuri bampaye rambere y'amasomo nge nandikiranye n'ikigo ngo tumugurije amasomo uyu muntu azatwishyura mu myaka itanu Ejo bundi mbonaje bahinduye umuntu uyobora ikigaraza guhanyuma ngirambere uzayishyira gute ko na leta itayemera bati iyo itemeraniye amafaranga mwe mwamaye y'amasomo buri aha ukuntu reba kampani bitewe n'umuntu wakoresheje ukahita umenya bafite amafaranga bakorana n'abandi nkanjye murabona kampani ya Rwanda ntibama amafaranga murabona ntagurutse kubera udufaranga twanyu na Franco bamukubita kiwi ura Rwanda rwa kiwi rwa guhakazi kwe ingofero y'umukara ntabwo mvuze kuri igikara mukorogo nabonye Miss Jory yarabaye inzobere ubwo yaratukuye asigaye anateye neza none aba Miss biharaje ibintu byo kwangiza ibiryo sha bari gucuranwa kuri YouTube hey guys welcome to my YouTube channel oh my god ndabyutse nindo tajye nkwano fasha ntuyinywe nutahanda gusaka yari yigeze anga biriya bintu bisigaye binsetsa umumisi arabyuka mu gitondo oh my god guys welcome to my YouTube channel subscribe of course ubu ndabyutse kabona makeup wagira ngo babyutse ubona uyu muntu yari ahedi none aho akabyuka akabere ku rugendo agiye gukora bari abashenzi ntibajya banoga mujye mubona boze aravuga ngo ngiye kwitegura ukahita ubona yambaye wagishwe witeguriye he naduhe detail nashaka mbwire ngiye ni mu filimi Je mfite ibikoresho. Jewe mina ubimu filime nago namwishuza. Nago nawo mina namwishuza njye mu filime. Aya nje naba naya fasha. Na making a show ku muzigara mideni njyewe. Aho gata ndaza kuyakoherereza mwana. Ladies and gentlemen, put your hands together for Bishop Motari. Nizere ko ndirimbye neza. Narinde muri kuteri nagize rero ngiye ni telefone imubaza ngo reka mfate selfie rugendo ubu maze kuvuga amagambo ahwanye na 423 muravuze ngo nambaye jire nabi kanyambare neza kimotari ngikoze igihe kinini kugeza nubwo imyenda natangiranye maze kundenga buriya abamotari Njyewe mu gitondo iyo mbyutse ndatsa moto nkayishyushya
iyo maze kuyishyushya ndazamuka nkajya mu cyapo ariko njya ntangazwa n'ukuntu nsanga abakobwa ari bo bakunda gutega mu gitondo ntago batega nijoro gusa batega no mu gitondo sinzi mnimba mukunda gutega moto ariko muyitega ari ku mwakerere gusa impamvu naje kumenya nimwe man moto irihuta igera yo vuba rero naje gusanga ndahagera nkayiparika igihagaze umukobwa wa mbere ahita yicaraho kuko naje kumenya ko igihagaze igihagaze nibwo igera yo vuba irihuta ikahita igera ku kazi vuba Reka mbabwire story famiye yacu tuvukana ubundi turi babiri njye na grand frère wanjye noneho na papa na mama ubwo mu rugo turi bane oya tuvukana turi babiri njyewe na grand frère wanjye na papa na mama ariko mama aruta papa murashaka komera kurinde unshaka Oya mu rugo kera badutoza badutozaga ku guhera ku bantu bakuru reka mere kuri mama mama n'umuginga byataye mama twajyanye kwishyura imisoro turagenda tuhageze kuri Rwanda Revenue murabizi kuna mama bakunda gukatuza byataye no mu isoko hakintu yagora adakatuje turagenda tugeze muri Rwanda Revenue abonye imisoro bagiye kunyishyuza aratakamba ngo basi umwana we nibamukaturire usukuntu uwo kuri gishe yamusubije ngo mama ngo sorry kabisa tugukaturiye nta kintu twaba dufataho reka mbabwire papa papa twagiye gusenga ndi umumotari twagiye gusenga tujyana na mama nabatwari babiri kube hari kuri moto rero mama kubera rero munini yagiye inyuma papa ajyamo hagati noneho papa ndamushuka kuko inzira twari bucemo twari buhure n'abapolisi nabizi ko gutendeka mu Rwanda bitemewe nubwo abakobwa rimwe na rimwe n'abasore bajya batendekana iyo nkuru yakubayeho rero papa ndamubwira kuremo inkweto tuzimutwaza turagenda gusenga tugeze imbere sinzi Imana yambwiye ati bishop we mbabarira papa umubwira kurema inkweto rumwe narindi ufite imbere izindi urundi mama rufite tugeze ku bapolisi baradufata byari 2025 ndayabacikana gute mwibaza umutwe nabwiye umupolisi polisi naramubwiye ngafande nushaka kumbabarira uyu muntu dutwaye ni umusazi ndabwira se kubera iki safande urabona yambaye inkweto fande nta hantu yari guhera avuga ngo ngo ntago ari umusazi kandi ari byo bibona abasazi nibiruka nka bakuyemo inkweto noneho yari yanazinze yabaye umusazi wa nyawo ubwo bro wanjye nawe kwe ni igicucu kabisa aranyica ariko ari hano namubonye noneho bro wanjye yigaga muri kaminuza akihagera umukobwa ababonye umukobwa bakunda natangira kuzajya bavugana noneho umunsi umwe arimo aramwandikira aramubwira ati amuha gahunda y'uburyo azaza kumureba ejo uzaze kunsura yego sangahe zisaha se bebe uzamakuntu ku kantu aramwemera ngo nzaguha ku kantu noneho bebe ahita amubwira ati bro ahita yandika ngo uzasange nateguye iki atarakanda gutya yarafite touch atarakanda gutya umujama ahita yimupapuza ibutare yiruka mu ishyamba rihari jama agenda amwirukaho ntabwo yababajwe na telefone ahubwo yamwirutse ati kanda sende wambwaho kanda sende wambwaho kanda sende wambwaho bro wanjye ni umukinga bya atari sinzi nimba mujya mubona ukuntu ababyeyi bivanga mu rukundo rw'abana bro wanjye agiye kwerekwa umukobwa aterita kumwereka papa amugejejeyo papa aramureba
aramwongorera rwose muhungu wanjye uriya mukobwa mukunda iki ntamenye afite aranareba n'imirari arangije ahita ahungira terega papa nushaka kuvuga cyane nta nubwo nakumva icyo gihe bro wanjye yavuye havuga ati ndajya gushaka amafaranga noneho papa mwemeze amafaranga yashakiye yagiye ikibungo bro ikibungo mujye muhatinya muri kwanga guseka ndamutse nduwe ikibungo nabarogesha mu gaseka abateza guseka bro yibye ihene arangije amaze kuyiba ajya kuyigurisha ageze mu isoko umuntu wa mbere baraciririkanya aramuhenda yamucaga 2000 aramuhenda ajya kwa kabiri nawe aramuhenda ajya kwa gatatu nawe aramuhenda agera kwa nyuma aravuga subundi kuntaranguye uwacuruza nkitahira arangije undi mukiriya araza baravugana bite nisaba yene urayigurisha yego hatamubwira ngo nangahe atamubwira ngo 2 enit muri wagura ko 2 guys thank you bagita bishop